Yesu. Haleluya! Ntabwo Imana ivuze ngo wiyambure, iravuze ngo kenyera, kandi ukenyere mu mutima, ukenyere ku cyo wamenye, ukenyere ku gaciro, ukenyere ku cyo wavuganye n'Imana, ukenyere, ukenyere we, kuko enesitaya ijambo riravuga ngo abo ngabo nibo bazabona. Bivuze ngo muhore mukenyeye mama, muhore mukenyeye papa, uhore ukenyeye mukobwa, uhore ukenyeye musore, uhore ukenyeye. Haleluya! Imana ishimwe. Itabaza riri muri wowe ritazima. Iyo rizimye, Satana aguca urwaho, haleluya, akagukoresha ibyo utajya gukora iyo rizimye. Basuhuje bakunzi bo ku Mugore w'Inkuba, mahoro y'Imana abane namwe. Turabakunda, ni ukuri turabazirikana. Imana ibaha umugisha. Abari mu bitaro ntitubibagiwe, Imana ibagenderere kandi Imana iborohereze mu izina rya Yesu. Rero twongeye kugaruka mu bihe byiza byo gusenga Imana. Yego, Imana ishimwe kandi Imana iganze muri mwebwe. Twongeye kugaruka tubabwira ngo Imana ishoboye byose, ntabwo ari kimwe gusa, Imana ishoboye byose. Nakubwiraga wowe ubuze amahoro, ubuze ibyiringiro, haracyari ibyiringiro, Imana iri kumwe nawe kandi Imana ishimwe. Nakubwiraga ngo Imana ya Isiraheli ni Imana itajya ibura uko ibigenza. Ijambo ryaravuze ngo mu byago no mu makuba yitwa Imana, kandi ni ukuri. Bibiliya iravuga ngo mu bibi no mu byiza tujye dushima. Ntukashime mu byiza gusa, ngo ibibi ni biza ugaye Imana, uvuge ko ntacyo ishoboye. Imana ishimwe. Hari ukuntu uba mu gihe ugatakaza ibyiringiro, ukumva neza nta byiringiro ugifite, ariko umuririmbyi araririmba aravuga ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo. Imana ikumera ibyiringiro muri iki gihe uhagazemo. Imana ishimwe. Nakubwiraga ngo Yesu niwe mwungeri w'intama, kandi Yesu niwe ubasha kurinda, akarinda icyo yavuze. Umuririmbyi aravuga ngo uzi kurinda, Mana we, uzi kurinda. Imana izi kurinda kuko ibasha kukurindira mu busabusa, ibasha kukurindira mu kigeragezo, ibasha kukurindira mu burwayi. Imana ishimwe cyane. Nakubwiraga ngo humura, Imana niyo mubyeyi wacu. Amen. Njyewe ugarutse rero, Mama Pasi, musanzwe munzi, mumbona ku Mugore w'Inkuba TV. Yego, mukomeze mudushyigikire, Imana ibahe umugisha kandi bagurira imbago. Ababikoze mbasabiye umugisha rwose mbikuye ku mutima. Imana ijya ihora ibatekereza, ibazirikana, Imana ijya izirikana. Amen. Hanyuma Data wa twese mwiza, nakubwiraga ngo Imana ni ibyiringiro by'abamwizeye gusa. Amen. Hanyuma wowe wari utakaje ibyiringiro, ongera ubwire Imana ngo umbere ibyiringiro, kuko Imana niyo ishoboye byose. Amen. Kadusengane Imana. Mana ikomeye, Mana igira neza, Mana itabara, Mana iruhura, hayi mubyeyi wacu Yesu Kirisito, Uwera wa Isiraheli, Imana ituye mu gihugu ahirengeye, Imana itarobanura ku butoni, Imana itanga agakiza ku buntu, hanyuma ukakaduha tukabasha kwamamaza inkuru nziza. Turagushimiye, dusengeye imitima iri butwumve, uyihe umugisha kandi uyigirire neza mu izina rya Yesu. Ndasenze cyane ngira ngo nkubwire ngo Imana ibereye maso abayitegereje. Ndasenze cyane kugira ngo Mwuka Wera aganze kandi abe kuri twebwe, ndetse namwe ababeho. Igitinyiro cy'Uwiteka kimanuke mu izina rya Yesu, mu bwami bwawe cyamamare, mu ijambo ryawe cyamamare, kigere hafi na kure, cyambuke imipaka mu izina rya Yesu, kigere mu bitaro, kigere mu butaro muri kanseri, kigere CHUK, kigere Faisal, ku bitaro byose, kigere i Kanombe, cyambukiranye ibihugu mu izina rya Yesu, kigere mu bitaro muri Amerika, kigere mu bitaro mu Bufaransa mu izina rya Yesu. Maboko y'Imana ni magari, ni maremare, habasha kwambukiranya. Uwiteka Imana, Uwera wa Isiraheli, abari gucuruza ubampera umugisha mu izina rya Yesu. Ababuze uko bagira ubacira inzira, kuko uri Imana y'amahoro. Nasengaga nkubwira ngo Uwiteka we, ngo ntabaza ndagutabara. Niko Yeremiya 33 havuga, haba ngo ntabaza ndagutabara, nkubwire ibiruhije utabasha kumenya. Ndasenza kugira ngo umuntu wese ugutabaza umwiyereke mu izina rya Yesu, kandi umugirire neza. Amarembo yose yaramwasamiye uyakinge, ahubwo ineza yawe imurasire mu izina rya Yesu. Amen. Kadusomane ijambo. Imana ishimwe, kandi Imana yacu itugirire neza. Tugiye gusomana ijambo riri mu gitabo cya Luka. Luka, ibice byaho 12, murongo waho ni uwa 35 wonyine, niwo dusoma. Haravuze ngo: "Muhore mukenyeye, kandi amatabaza yanyu ahore yaka." Imana ishimwe, kandi Imana itugirire neza. Aleluya. Haravuze ngo: "Muhore mukenyeye, kandi amatabaza yanyu ahore yaka." Ntabwo Imana ivuze ngo muhore murangaye, ntabwo ivuze ngo uhore wihugiyeho. Hora ukenyeye, itabaza ryawe rihore ryaka. Haleluya, Imana ishimwe. Amatabaza y'abantu benshi yarangije kuzima, amatabaza y'abantu benshi ntacyaka, ariko wowe ugifite iryo tabaza, mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo ijambo ravuga ngo duhore dukenyeye, kandi amatabaza yacu ahore yaka. Nyemerera urinde itabaza ryawe. Imana itugirire neza. Rinda itabaza ryawe kuruta uko abantu bakubona. Rinda ubuhamya. Amen, Imana ishimwe. Ijambo ravuze ngo duhore dukenyeye, kandi amatabaza ahore yaka. Haleluya. Iyo itabaza ryaka, iyo ugiye kugwa mu cyaha riragucyaha. Iyo itabaza ryaka, haleluya, iyo ubonye ko nta kintu wakimarira, itabaza iyo ryaka rirakubwira ngo uzagera kure. Amen. Bibiliya iravuga ngo duhore dukenyeye. Dusomye igitabo cya Luka, ibice 12, umurongo waho wa 35. Haravuga ngo: "Muhore mukenyeye, amatabaza yanyu ahore yaka." Haleluya. Tabaza ryawe ni ryake. Mbese iryo tabaza ryawe rimeze rite? Haleluya, Mana ishimwe. Itabaza ryawe, haleluya, rihagaze rite? Iryo tabaza, haleluya, Imana yaguhaye, uri kurisengera ute? Uri kuritwara ute? Imana itugirire neza. Nakubwiraga ngo itabaza rihore ryaka. Imana ishimwe. Bibiliya yavuze ngo muhore mukenyeye. Hoya, ntabwo ivuze ngo muhore murambitse intwaro hasi, kubera ko abantu barazirambitse bibagirwa icyo bavuganye n'Imana. Abantu barazirambitse, aleluya, intwaro bazishyira hasi, ariko ijambo rivuga ngo muhore mukenyeye. Kenyera ijambo ku mutima wawe, kenyera icyo wamenye. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Kenyera agaciro k'icyo Imana yakuvuzeho. Hora ukenyeye, itabaza rihore ryaka. Iyo ufite iri tabaza, abadayimoni ntibagutinyuka. Iyo ufite iri tabaza, umusambanyi ntiyagusambanya. Iyo ufite iri tabaza, haleluya, ndagira ngo iyo wakenyuruye itabaza ryawe, umuntu wese arakubahuka. Gaciro wari ufite urakamburwa, jambo wari ufite nturigira. Ariko iyo uhoze ukenyeye, ngo amatabaza agahora yaka. Imana ishimwe. Imana ikumere ko itabaza rihora ryaka. Imana igushoboze. Haleluya, Mana ishimwe. Ijambo rivuga ngo muhore mukenyeye. Mugore, kenyera. Mugabo, kenyera. Mukobwa, kenyera. Muhanuzi, kenyera. Muvugabutumwa, kenyera. Mushumba, kenyera. Itabaza rihore ryaka, itabaza ntirikazime muri wowe. Itabaza ryaka, haleluya, murozi ntagutinyuka kuko atinya ikiri muri wowe. Iyo itabaza ryaka, Imana ishimwe, ntabwo ubasha gutinyuka icyaha kuko itabaza riri kwaka muri wowe. Imana ituganze. Iyo itabaza ryaka, haleluya, Imana ishimwe, ntabwo umunyamahanga gutinyuka, abasha gutinya itabaza riri muri wowe. Iyo itabaza riri kwaka, iyo itabaza ryaka, icyama Imana ukamenya itabaza utwaye uko rihagaze. Ijambo riravuze ngo muhore mukenyeye, muhore mukenyeye, matabaza gume yake, tabaza ntirikazime. Haleluya. Tabaza rikumurikira mu rugamba. Tabaza, haleluya, ribasha kukwambutsa, rigukomangira ahantu rikahakwinjiza. Ariko Bibiliya iravuze ngo muhore mukenyeye. Hedobaya sinima era. Muhanuzi, uracyahanura koko? Itabaza riracyaka. Sinima. Itabaza riracyari kwaka muri wowe cyangwa ryarazimye? Maze iminsi mbwira abantu, hari ukuntu abantu bihugiyeho, bahetse ingobyi, umwana yarururutse, yaraheze kera. Banza urebe ko uyu mwana ukimuhetse, banza urebe ko uyu mwana akiri mu mugongo, ndetse ntabwo wamujishuruye. Abantu bajishuruye abana babashyira hasi, abashumba bajishura abana babashyira hasi, abavugabutumwa barabajishura babashyira hasi, abahanuzi babashyira hasi. Ariko banza ucunge ko uhetse uyu mwana, utaba uhetse ingobyi, mwana yaraheze kera. Haleluya! Bibiliya ivuze iki? Iravuze ngo muhore mukenyeye mama, muhore mukenyeye papa, uhore ukenyeye mukobwa, uhore ukenyeye musore, uhore ukenyeye. Haleluya! Imana ishimwe. Itabaza riri muri wowe ritazima. Iyo rizimye, Satana aguca urwaho. Haleluya! Akagukoresha ibyo utajya gukora iyo rizimye. Imana ishimwe. Haleluya! Iyo itabaza rizimye, ba bandi bari bazi ko, haleluya, uri umuntu ukomeye barakubahuka iyo utagifite iri tabaza. Iyo itabaza rizimye, uba mu matiku. Iyo itabaza rizimye, haleluya, wicara mu nteko z'abaneguranyi. Iyo itabaza rizimye, ugendera mu nzira y'abakobanyi, kubera ko itabaza ryarazimye. Ariko iyo itabaza ryaka, rikuyobora inzira ya nyayo, rigutinyisha icyaha, ntabwo rituma utinyuka. Haleluya! Ndagira ngo ubanze wisuzume, urebe ngo mbese itabaza ryanjye riracyaka cyangwa ryarazimye? Ndimo ndagenda ntagikenyeye, ndimo ndagenda ryarazimye. Imana ishimwe. Riravuze ngo muhore mukenyeye. Ntabwo rivuze ngo twiyambure ibyo twamenye, ntabwo rivuze ngo twiyambure agaciro, ntabwo rivuze ngo tujye kwisakaza, ntabwo rivuze ngo twiyambure icyo Imana yatuvuzeho. Riravuze ngo muhore mukenyeye, amatabaza yanyu ahore yaka. Itabaza ryawe ricunge, rinda ubuhamya bwawe, rinda icyo wavuganye n'Imana, rinda icyo wamenye. Haleluya! Kuruta uko abantu bakumenya. Umuntu yakumenya none, ejo akakuvuga nabi, ariko rinda ubuhamya, nibyo tabaza Imana ivuga. Riravuze ngo duhore dukenyeye, duhore twirinda urusaku, duhore twirinda intambara, duhore twirinda imanza, duhore twirinda. Haleluya! Imana ishimwe. Duhore twirinda, Imana ihimbazwe, twirinda kamere, duhore twirinda ishyari, duhore twirinda ubusambanyi, duhore twirinda. Riravuze ngo rinda ubuhamya. Haleluya! Enestaya gidefo ela hedo baya sinima enestaya. Abantu baratinyutse ku rwego icyaha cyageze mu murimo. Abantu baratinyutse ku rwego batagitinya Imana, barayubahutse. Abantu baratinyutse ku rwego usambana ukumva ni fierté. Abantu baratinyutse ku rwego wiba ukumva ni fierté. Abantu baratinyutse ku rwego uhanurana icyaha ukumva nibyo. Haleluya! Abantu baratinyutse ku rwego batagishaka imvugo y'Imana. Ariko Bibiliya iravuze ngo duhore dukenyeye. Papa, uhora ukenyeye, ukenyerane icyo wamenye. Mama, uhora ukenyeye, ukenyerane icyo wamenye. Uhora ukenyeye mukobwa, ukenyerane icyo Imana yakuvuzeho. Uhora ukenyeye. Haleluya! Muhanuzi, Imana ishimwe. Bibiliya iravuze ngo duhore dukenyeye, tu distance enestaya, duhore dukenyeye, duhore dukenyeye, amatabaza ahore yaka muri twe. Ese itabaza riracyaka? Icyo wamenye uracyagifite, uracyagikomeye cyangwa waracyiyambuye? Imana ishimwe. Haleluya! Data wa twese ahimbazwe. Ijambo rivuga ngo duhore dukenyeye kandi amatabaza yacu ahore yaka. Aleluya! Matabaza ni yake muri wowe. Itabaza ryaka rikumenyesha ibya kure, rikumenyesha ibyo utabasha kumenya. Itabaza ryaka, Imana irakubwira igasohoza, ariko itabaza ryazimye, urasenga ikagusheshenga nk'uko nawe uyisheshenga. Uyisheshengesha ibyaha, nayo ikagusheshengesha kukubeshya. Imana ihimbaza. Bibiliya yavuze ngo duhore dukenyeye muri twe. Ukenyere mu mutima, ntukenyere inyuma. Uyu mubiri ntacyo uzamara, uyu mubiri uzabura. Wikenyera inyuma mama, wikenyera inyuma papa, wikenyera umukandara wo kuvuga ngo ndakenyera mu mutima. Kenyera ku cyo wavuze, kenyera ku cyo wahanuriwe, kenyera ku cyo Imana yakuvuzeho, kenyera. Haleluya! Kenyera ku Imana ishimwe. Kenyera ku gaciro Imana yaguhaye, kenyera, uhora ukenyeye, itabaza rihore ryawe. Imana ishimwe. Topaya sinima enestaya hedobayasi. Urakoze Uwiteka, ndagushimiye Yesu, urakarama. Imana ishimwe. Hora ukenyeye kubera ko ubugingo buzabona Imana. Hora ukenyeye, uyu mubiri uzabora. Hora ukenyeye. Imana ishimwe. Ibyo wishingikirijeho bizarangira, ariko hora ukenyeye, itabaza rihore ryaka. Icyama Imana ukumva aya magambo, ukumvira, ukazarya ibyiza byo mu gihugu, kubera ko enesitaya abantu benshi bameze nk'abahunze, abantu benshi bameze nk'ingumba z'amatwi. Ntabwo bagishaka kumva icyo Imana ishaka, ahubwo barashaka kumva ibyiza mu matwi yabo. Ariko Bibiliya yavuze ngo duhore dukenyeye. Kenyera utinye icyaha, kenyera utinye, kenyera utinye gutinyuka ibyo wari waratinyutse. Imana ishimwe. Haleluya! Bibiliya yavuze ngo duhore dukenyeye. Ntabwo ivuze ngo twiyambure ibyo twari twarakenyeye, nta nubwo ivuze ngo twiyambure agaciro twari twarahawe n'Imana. Haleluya, haleluya, Yesu, haleluya! Ntabwo Imana ivuze ngo wiyambure, iravuze ngo kenyera kandi ukenyere mu mutima. Ukenyere ku cyo wamenye, ukenyere ku gaciro, ukenyere ku cyo wavuganye n'Imana. Ukenyere, ukenyere we, kuko enesitaya ijambo riravuga ngo abo ngabo nibo bazabona Imana. Abakenyeye mu mutima, bagakenyerana itabaza ryaka, nibo bazabona Imana. Ariko abiyambuye agaciro, abo ngabo ntibazayibona. Nta n'ubwo izababwira ngo sinigeze kubamenya, mugende. Imana ishimwe. Ariko Bibiliya yavuze ngo duhore dukenye. Mbabarira wongere ukenyere. Nimba wari waranakenyuruye, ongera ukenyere. Nimba wari waraniyambuye, ongera wambare. Nimba wari waraniteyereye icyizere, ongera ukenyere agaciro, kuko enetaya ijambo riravuze ngo duhore dukenyeye, duhore turi maso, duhore tuvugana n'Imana, duhore twizeye, duhore twiringiye. Haleluya! Ijambo riravuze ngo muhore mukenyeye. Yesu, duhore dukenyeye, amatabaza yacu ahore yaka. Dore benshi amatabaza yarazimye, ndumva ariko Imana ivuga. Ariko nagira ngo ngusengere Imana, wambare imbaraga, wongere ukenyere, wongere ubwire Imana ngo naguye ahangaha, wongere ubwire Imana ngo natannye aha, wongere ubwire Imana ngo natakaje ibyiringiro, wongere ubwire Imana ngo kwizera kwabaye guke, wongere ubwire Imana ngo nicaye mu nteko z'abaneguranye, wongere ubwire Imana ngo nicaye mu nama z'abakora, nahagaze mu nzira, aleluya, z'abanyabyaha. Ubwire Imana ngo noneho ndashaka gukenyera, nkakomeza, itabaza rikongera rikaka muri njye. Haleluya! Matabaza benshi yarazimye, bahanuza amatabaza yarazimye, ariko ngera ukenyere, wambara imbaraga. Imana ikuntumyeho ikudistansereboyasi ikuneboyasika hedobayasinima, igutandukanya n'ikibi, igutandukanya n'icyaha. Wongere ukenyere henesitaya, itabaza rihore ryaka. Ongera ukenyere bundi bushya. Haleluya! Tugiye gusengana Imana. Imana ishimwe. Ubwira Imana ngo: "Mana, nari narakenyuruye, tabaza ryari ryarazimye, ariko maze kumenya icyo ushaka nongeye kugaruka mu murongo." Imana ishimwe, haleluya. Ngo hahirwa bumva bakumvira. Nushake, hari ukuntu umuntu ajya muri comment akavuga, ntacyo bitwaye, ariko icyo Imana, uw'Imana ishaka izamuroba. Ndagira ngo nkwibutse ko Imana ijya gutoranya igahamagara, yasanze Petero ari kuroba, iramubwira ngo: "Nkurikire, nzakugira umurobyi w'abantu." Haleluya, Imana ishimwe. Petero ngo ahita amukurikira. Ageze kuri Simoni imbere gatoya, harababwira ngo: "Munkurikire." Bo ntiyagira misiyaha, arababwira ngo: "Nimunkurikire." Baramukurikira, haleluya. Ariko Petero mu kumukurikira, urucundura ntiyigeze arusiga, haleluya. N'inkota ngo yarabibitse, byose arabigendana. Abatuye umuntu nkurikiye, nimbona nta mugisha nzamukuraho, nzagaruka kuroba. Amen. Petero ngo agendana na wewe, baragendana, baragendana, abona nta mpinduka, nta. Arahindukira aravuga ati: "Ariko ubundi ko najyaga ndoba nkabaho, aleluya, ibi ni ibiki nagiyemo?" Ngo asubira inyuma aramwibeta, asubira kuroba ijoro ryose, ngo akesha ijoro ntacyo yafashe. Imana ituganze, haleluya. Hari igihe unyura mu nzira ukavuga ngo iyi nzira niyo izantabara, ariko reka nkubwire, ubutabazi bwawe ntabwo buri muri iyo nzira, ubutabazi bwawe buri kuwiteka Imana. Ngo arangije arara ijoro ryose ari kuroba, ngo arikesha nta kintu yafashe. Yesu ngo agaruka hamwe yamukuye, asanga Petero yaraye aroba ijoro ryose. Haleluya, Imana ishimwe. Hari igihe dusubiza amaso inyuma, tukayasubiza aho twavuye, tukirengagiza ko Imana ijya ikura mu kabari igatanga agaciro, tukirengagiza ko Imana ijya ikura mu busambanyi, tukirengagiza ko Imana yadukuye i Lodebayi kwa Makiri. Imana ishimwe. Hanyuma wamara kubyirengagiza ukavuga ngo n'ubundi uyu mwami nakurikiye ntacyo amariye, reka asubireyo. Petero niko yasubije amaso inyuma asubirayo, ngo arararoba ijoro ryose ntiyagira ikintu afata, habe n'umutubu. Haleluya. Ariko ijambo riravuga ngo duhore ducenye, ntidusubize amaso inyuma, itabaza rihore ryaka, itabaza ryake muri wowe, itabaza rihore riguruma. Imana ishimwe cyane. Ngo arangije rata, Yesu ahageze ngo aramwitegereza. Petero aramubwira ati: "Mwami, twakesheje ijoro turoba ariko ntacyo twafashe." Aramubwira ngo nimuhindukije uburyo. Haleluya. Yagira ngo amwereke ko ashoboye byose. Ngo ahindukize uburyo, aravuga ati: "Nimujugunye urucundura." Avuga ngo: "Mwami, ni ukuri nta kintu twabonye." Aravuga ngo: "Kubera ko ari kubivuze, reka turunage." Ngo bararunaga, bafata amafi menshi. Uwo mwanya ngo Petero arubarara, aravuga ngo: "Uhereye none sinzongera kwiyobora." Haleluya. Aravuga ngo: "Tugende." Yesu aramubwira ngo: "Nzakugira umurobyi w'abantu, ntabwo uzaba umurobyi w'amafi." Haleluya. Icyama Imana ukumva ubu butumwa n'icyo Imana igushakaho. Imana ishimwe, haleluya. Tujya dusubiza amaso inyuma rata, ntabwo naguciraho iteka. Tujya ducika imbaraga, tujya tunanirwa muri uru rugendo, ariko ndagira ngo ngusengere Imana, Imana yongere iguhe imbaraga, yongere iguhe gukenyera, yongere iguhe gukomera, yongere yasitabaza muri wowe henegoyasi hedobaya sinima, yongere ikudisitanse enesitaya, yongere ikurereboyasi, yongere igukomeze, kubera ko nigukomeza hari aho izakwambutsa, hari urugendo izakugendesha. Imana itugirire neza, haleluya. Ngo barangije, Imana ishimwe, Petero arongera afatiraho akurikira Yesu. Mbese uracyongeye kwemera kumukurikira? Dusenga n'Imana. Ni ukuri, niwumva wemera kumukurikira, nimero yanjye ni 0787883415. Wanyandikira kuri WhatsApp, wampamagara tugasengana Imana. Nimba wemera kumukurikira by'ukuri, wampamagara tukaganira. Imana ishimwe. Nimba wari warakenyuruye, waracogoye mu rugendo, wampamagara tugasengana Imana. Nta kindi gitumye Imana iduhagarika muri iki kibuga, ni ukugira ngo dusengere abantu bacitse imbaraga. Ongera ukenyere, itabaza rihore ryaka, ryake muri wowe, ryake aho utuye, ryake ku buzima bwawe. Haleluya. Nimba warasubiye inyuma ukanywa inzoga, tabaza ryongere ryake, ngo duhore dukenyeye kandi amatabaza ahore yaka. Amen. Kadusenga n'Imana. Mana, mu izina rya Yesu, sengeye ubwoko bwawe bukurikiranira ijambo. Uwera wa Isiraheli. Nzi neza kuri Imana itanga agakiza, nzi neza kuri Imana ikura mu byaha, nzi neza kuri Imana itanga ubugingo. Mu izina rya Yesu, umuntu wese uradukurikirana muri iki kiganiro, muhe imbaraga zo kurekura, muhe imbaraga zo kureka icyaha n'igisa nacyo. Henesitaya hedobayasi, unyemerere tandone kuta, wongere ugire ibyo urema kandi ubikomeze kuri bo, ubwenge bwabo n'ibitekerezo ubihindukize. Bibiliya yaravuze ngo nimutumire umusaraba wonyine, kuko ubwami bwo mu ijuru burahari. Nanjye ndasenze kugira ngo umuntu wese wari warakenyuruye, muhe gukenyera mu mutima we, tabaza rihore ryaka ririkazime, n'abari barifite ubahe kuricunga neza mu izina rya Yesu, kuko umurimbuzi arahari, ahora atunyaga ku manywa na nijoro, ahora atunyaga agaciro, ahora atunyaga cyo watuvuzeho. Ndabasengeye, amaraso y'Umwami Imana yongera abibize mu kidendezi, bongere bavuke bushya, babe impinja zivutse bushya mu izina rya Yesu. Urakoze mu izina ryawe ryera, amen.